Urukundo ngukunda ruzahoraho nk'intambara zo muri Kongo. Okay, naka kanya rero n'uyu munsi tuvugana ni tariki 25 ukwezi n'ukwa 7 umwaka ni 2024 turimo turawurangiza. Ni inkuru rero cyase ni tangazo rizindutse rishyirwa hanze na nibiro by'umukuru cyase nibiro bya ministri w'intebe Dr. Edouard Ngirente rivuga ko muja wa Maria Jean d'Arc yaba yahagaritswe cyangwa se yaba yirukanwe mu mirimo, akaba yafashwe n'inzego z'umutekano zikaba zimujyanye kuba hari ibyo akurikiranweho. Reka twihuse rero mbanze ngushimire mbere yuko nkugezaho iri tangazo n'ibiririmo. Ubundi nkwibutse wewe utarakora subscribe gukanda kuri subscribe kuri Mugene TV, ndetse byaba na ngombwa ugakora kuri like cyangwa se ugasangiza hirya no hino abavandimwe n'inshuti ibiganiro byacu, bityo tukabasha kubana uko bwije n'uko bukeye. Nkwibutsa ko kandi ni shene yitwa Ku Gasozi Wacu TV, nayo ni y'abanyarwanda, shene y'abanyarwanda mugomba gukurikira cyase gushyigikira. Ni Ku Gasozi Wacu TV, mukagenda mugakandaho ubuzima bukagenda butera imbere. Rero ni inkuru izindutse itangazwa ku mbuga nkoranyambaga ivuga kwirukanwa cyangwa se hagarikwa ry'uyu mu ministri w'umugore. Umugabo yitwa umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitseri w'ubwe ku rukuta rwe yavuze ko Jean d'Arc Mujawamariya ari gukorwaho iperereza ku byaha akekwaho kuba yarakoze igihe yari ministri w'ibidukikije ku byerekeye gukurikiranwa afunze. Icyemezo cyo gufungwa kizafatwa biturutse ku by'iperereza rizazana. Aya masaha rero uyu mugore ari gukurikiranirwa iwe mu rugo. Iyi ni itangazamakuru cyase ibi ngibi ni ibiri kuvugwa na Dr. Murangira. Uyu ni umukuru w'iperereza mu gihugu cy'u Rwanda. Nawe ikinyamakuru igihe cyo cyavuze ko ministri w'abakozi ba leta n'umurimo Dr. Jean d'Arc Mujawamariya yirukanwe kuri uwo mwanya kubera ibyo agomba kubazwa akurikiranweho. Gusa itangazo ryo ryashyizwe hanze n'ibiro bya ministri w'intebe rivugwa ko yaba yahagaritswe binyuzwe mu itegeko runaka cyangwa se riravuga riti itangazo ryo riravuga riti mbasomera itangazo muri hangana umunota umwe cyangwa undi mbagezeho itangazo mbabwira uko itangazo rivuga. Itangazo ryo riravuga ko hashingiye ku itegeko nshinga runaka hashingiye ku itegeko nshinga runaka hashingiwe kubiteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda cyane cyane mu ngingo ya 116. None ku itariki 25 Nyakanga umwaka 2024 Dr. Jean d'Arc Mujawamariya yirukanwe ku mirimo yarashinzwe nka ministri w'abakozi ba leta n'umurimo MIFOTRA kubera ibyo agomba kubazwa akurikiranweho. Uyu mugabo rero yasinye mu mwanya wa Perezida Paul Kagame, bivuze ko Perezida nyine yari ari bize hari ibyo yarahugiyemo byatumye Edouard Ngirente asinya. Ndagira ngo mbanze mbibutse ko uyu ni umunsi wa kangahe, haciyeho iminsi 10 amatora mu Rwanda arangiye. Ariko mbere y'amatora gatoya nagira ngo mbasubize inyuma mu mavideo yanjye nakoze, ndababwira nti abahutu mukenyere ntabwo ntinya kuvuga imbwa mu mazina yayo. Muranze njyewe ntabwo njya ndimi narababwiye na abahutu mukenyere ibyo bitoki byanyu mwagiye kujombaho ngo muri kurangiza imihango byari kurutwa mukisigarira mu rugo. Narababwiye ntacyo ntababwiye, ndababwira nti uyu iyi manda ya nyuma y'uyu mugabo wita Paul Kagame, navuga iyi manda ya nyuma ya Vincent Biruta ya Kabarebe na bagenzi be bose, kuko iyi myaka 7 igomba kubatwara uko byagenda kose, muraza kubimenya 2025 iri gutangira. Iyi manda rero igomba kujyana abahutu nibura 90% muri mu buyobozi bw'u Rwanda kugira ngo bazasige ingoma ya cyami ya nyayo. Ibyo ndabivuze nonanga nabivuze na mbere, ndabwira nti mwebwe mutore gusa, ariko ndabihamya ntashidikanya ko nyuma y'amata
nyuma y'amatora ibintu bizaba bibi cyane. Ntabwo imisoro yari yatangira kuzamuka, ntabwo imitekano yari yatangira kubaniga, ntabwo bari batangira kubakutwanyu, ntabwo bari batangira kubaraza Rwantambi. Icyo ndibwibutsa nuko byanga byakunda uyu ni ministri wa mbere wirukanwe mu minsi mike ya cyane witwa Perezida Mumutoye. Rero mwitegure abasirikare bagiye gupfa, mwitegure abandi ba ministri mugiye kumuherekeza, mwitegure aba executive mugiye gufungwa, mwitegure abarimu mugiye kwamburwa imishahara yanyu. Ibi mbivuze bitaraba kugira ngo ejo nibiramuka bije muzamenye ko nari muto, ariko umuganda afite umugani avuga ko n'uwubyaye agukubitira ingoma ukabyina, cyangwa se ngo igi ryahanuye inyoni. Rero byose bikorwa na leta ntutsi, ariko leta ntutsi ifite inyungu y'ubwayo muri groupe yabo ya WhatsApp. Iyo mvuga groupe ya WhatsApp ndavuga babandi babasha kugeranaho, niba ministri w'intebe basurana na ministri w'ububanyi n'amahanga, niba umujyanama wa perezida abasha kuganira na perezida. Ndavuga ibyo bigurupe by'abantu runaka bahagarariye igihugu cy'u Rwanda, babagome n'abajura, ibisambo ndetse n'abicanyi. Ubwo rero nakubwiye nti uyu ni ministri wa mbere wirukanwe, nta na minsi ibiri iciyeho mutoye perezida. Reka dutegereze nyuma y'icyumweru, iyi ni umunsi wa mbere cyangwa se n'uwa kabiri uwo perezida atowe. Atowe gurutse ko nta gutorwa ntako, murangije imihango y'ibyo mwita amatora, niwe ministri wa mbere ujyanwe mu buroko, ni umuhutu. Ubwo rero mwibuke ko uwitwa hari uwafatanywe imbunda n'amasasu akababarirwa agasubira iwabo agacibwa amafaranga. Niba uyu nguyu icyaha yakoze wenda atagombaga gucibwa amafaranga, nibyo ntazi, ariko ntekereza ko yagaciwe amafaranga. Niba hari nibyo yakoze, nzi ko nta miliyoni ijana bitwara ku buryo utabya byari bidakwiye kuba wamwirukana mu kazi. Ntabwo byari bikwiye kwirukana umuntu ku kazi, ntabwo byari bikwiye kujya kujyana umuntu muri polisi ngo mujye kumukandagira mu maso mu gahanga n'ahandi hose ku buryo munamwirukana. Yagomba gucibwa amafaranga akazi kagakomeza, mu gihe atari bya bindi twebwe tuvuga duti abahutu murabakanjakanja nk'ukanjakanja igisheke, bashiramo uturaso, bashiramo uburyohe mu gacira. Gusa nanone nkibutsa abahutu kuba FPR bahakazi ntabwo ari uko yibagiwe aho mugomba kugarukira, niyo mpamvu irangira ryanyu ritajya riba ryiza. Bamurike ajya baha ajya babera intangarugero, mugabo nka Mironko ababere urugero, n'abandi ntari burondore. Icyo ngomba kubabwira ni kimwe, nuko inzige ntabwo zigomba gusa n'isenene, nubwo nta nubwo ziguruka no mu kirere kimwe, ntibishoboka. Inzige ntabwo zishobora kugurukana n'isenene, niko bimeze. Ubwo rero banyarwandakazi, ni mugire ne TV musabye kugira ngo ukore subscribe ndetse no ku gasozi wacu TV. Uyu ni ministri wa mbere wirukanwe ugiye gufungwa, azizwe ibyo tutazi, ejo baramuhimbira ibyaha, ariko witegura abandi nkawe mwamaze kuregeza, mwamaze kurarama mwumva mwagezeyo. Imodoka ya FPR kuba barabababariye bo nk'abantu, barabaretse bo nk'abantu, ntabwo imodoka zabo zigira feri. Mu muhanda mugendamo mujye mujya hirya cyane zitazabagonga. Uyira mugonze rero kubera ko yararamye cyane, yarangaye cyane. Nta munsi ntabivuga mukanyita umunyamoko, ndo umunyamoko kuko nimwe mwayazanye, nimwe mwayatwigishe, nimwe bwe muyatize imbaraga buri kwezi kwa kane mwibuka Abatutsi. Nanjye nzajya nibuka Abahutu, nubwo ntabazi nabo ntibanze, ariko ndi Umuhutu ubyemera. Ndi Umuhutu ubyemera. Nubihakane ubihakane nkawe, kuko uri inkotanyi y'Umututsi, ibyemera ikijijisha, nawe ukurura kuzi. Kandi ijambo ry'Imana rikababwira ngo ukuri niko kuzaba batura. Musigara amahoro, umugambi w'Imana si uw'ejo. Muramuke.